Yebawe, Ujya ibintu cyangwa nakubwiye kuva kare ugamu ngo ni caga ubwo. Amasaha 6 yose. Umuntu inzira arayerekeza none. Urashize none. Genda nigende. Nyagura wo kabyara, haguruka. Uri muri ako kabuga. Mwiriwe. Ni karibu, kubaha iki? Tuza ahangaha, twavuganye yuko unzanye he? Muri resitora. Aha ni muri resitora se? Muri resitora n'ubundi. Muri resitora bahanaguza imeza ipantaro? Gusa uje kurya ipantaro cyangwa uje kurya ibi? Ntibishoboka. Byowe tugende turye iby'ipantaro byo byihorere. Ubwo buri hantu bafite uko bakora ibyabo. Neza ahangaha ni he? Ahangaha ni muri resitora. Niko ahangaha hari iki n'ikira? Ntasiraboneka. Abo bantu bari gushaka iki? Ese wowe kuri kutubaza ngo turi gushaka iki, mwabanje mutubwira ibihari? Ako se n'ubundi ko babuze yuko bitarashya, wari tukigenda. Oye, uyu mwana wasanga nta n'ibyo azi. Nikora ntagiharira. Oya, ibintu byose birahari. Ibintu byose birahari, nyama ya kuku ipo. Ariko wowe warasaze gusa, ukora igicucu aha. Iyi resitora wowe wabonye gutya niba ukubazamo inyama, wabajije ibihari. Nikora ahangaha hari iki? Oya da, reka byose noze, sibuze ko byose bihari se? Ibintu byose birahari nyine, ariko ibibarizwa hano. Urumva je nimba ndiho mbaze inyama y'inkoko, reka ahubwo mbaze n'intuza n'iy'ihene nimba ihari. Siba aho ngaho. Nyama ya mbuzi ipo. Ubu ariko warasaze nyine, nakubwiye ngo na ibyo bintu ntabwo bibarizwa hano. Niko tubwira ibihari. Hano hari pinari n'ibipapa bitogoshe ndetse n'imyungu. Amayuni ndetse n'amatugu byo nabihari. Ariko iki? Amayuni n'amatugu. Ariko ibyo bintu biraribwa, ibyo bintu kuvuga bibaho? Biraribwa nyine. Ahubwo iyo umubaza nimba hari mayoneze. Mayoneze se ku matugu wigeze uyibona nyine? Wigeze ubona mayoneze bayisiga ku matugu? Wumva turebere nimba hari ibyahiye, uradusanga twicara aha ngaha. Icara. Aho iyi resitora nayo Munsi y'ipantaro. Ese ibintu byo muhanaguza hano kuri iyi meza aho? Wakikuyeho seriveri kura. Niko waturebeye nimba hari ikirimo, ukatureba ko byahiye ukatuzanira. Byana si ibyo bimeza, ibyo bipantaro byawe hirya iriya ndabona ari byo muhanaguza. Imeza nayo ko idategeye neza, ariko iyi resitora wapi? Aha ngaha ubundi njye niho nsanzwe ndiye. Bagira n'inyama z'ibikeri. Inyama z'ibikeri si zo ngiyi, ibyo bintu barabizi. Barabirya cyane. Noneho. Njya mbibona mu bazungu. Ubu twe muri Amerika nibyo dukunda no gukoresha. Mwe muri bituro nyine, muri ibicucu. Umuntu muzima agira ibintu by'ibikeri. Umuntu muzima agira ibikeri. Muri igikeri muri Amerika twebwe niyo tubirya, tuba twumva bimeze nk'intoza, nka za makaroni. Niyo mpamvu navuze nese bafiteho na ka mayoneze. Mayoneze ukayirisha igikeri? Cyane yewe. Niyo mpamvu mbona nawe wabaye nk'igihwinini, nawe uzi ahantu wabikuye. Inanga turya amateke ya bwayisi. Urashize none. Amwe yo y'intuze yo bita amazungu, sibyo? Tukajya inoze matugu n'ibikoro. Ntacyo harya wavuze ngo bazane ngo inyabutongo n'inyabwija. Pinari, bazane pinari. Serive, umva hano, umva hano. N'inzara irananyishe. Ibiryo ntiba. Serive, umva hano. Niko niba ntabirashya, watuzanira amazi tukaba twinywera. Amazi ntayahari. N'uwagiye kuvoma agiye saa 6 z'ijoro ntagaragara. Ubu hari ikibazo mvuye nkiri kwibaza. Ikihe kibazo? Heza ubu ngubu abantu ngo ibiryo ngo ntibirashya, niyo ngo bajya mu ma saa 6 z'ijoro. Ubu ndi kwibaza ikintu batekesheje. Icyo kibazo ariko nanjye ndi kukibaza. Nubwo ubinanga, niko ubu ngubu mwatekesheje? Hari umutwaro we wasigaye, niwe twatekesheje. Waba wumvise neza cyangwa utumvise ngo batekesheje ngo wajya mu mupfu, ni umufa, ni umubiri. Ako warasaze wowe, hari ahantu uzi bateka umupfu? Wowe ubyumvise gute? Ni umufuka. Ahubwo we tuza ubanza wumve kurya bya gakondo. Ngo ni umupfu? Umufuka umuve ku bikeri mwebwe. Ndakurahiye, ngewe ibiryo bya kizajuru Tuza ujye ku byo bya gakondo wumve. Ibiryo bya kizajuru n'umupfu ntabwo ndi bubirye, wapi, bivuyemo. Wumva rata, turebere ko hari. Wajya bivuyemo, ngenda nigendeye, iyi resitora yawe ihamane. Umva yewe, icara aho ngaho tubanze turye. Turye umupfu. Ni umufuka ureho ubwo ngubwo, reka. Rero mwa bagabo mwe, mwihangane. Ese wowe woza ibyombo byombi wabyogeza? Ubu mwateye imeza, urumva mutogeje ibyo. Ukabaza ibyo. Ngo Murahuruke pe, mwihangane. None hano. None se wateye imeza utarabuze ibyombo ngo uduhe ibiryo? Oya, ubwo babidusabye se, ariko wagira ureka. Ubwo nibyo. Niba babidusabye, reka duhaguruke. Tugende. Tuzi ibyombo. Haguruka, aba bantu boza ibyombo turongera. Ese ni uko mukora se? Aya maresitora yanyu ni ahangaha, ni uko mukora? Terura, terura, terura. Aha nakora ibyo ntero ntanariye ibyo. Mbese urataha utariye? Nabivuyemo, nta nubwo ngaruka no kurya hano. Tugende mu yindi resitora. Hoya, iyi resitora niyo nsanzwe ndiramo najya. Noneho. Ngewe ubwo ndigendeye, ubwo bye. Burya yewe ntabwo wagenda utariye. Ubwo bye. Ntabwo wagenda utariye. None se abantu bagiye koza ibyombo abatekesheje umupfu, ubwo ngo dutegereze? Ni umufuka. Uzi ko réveil ya saa 8 irageze, igiyemo, yumva hagiyemo réveil ya saa 8, réveil ya saa 8. Ibi ni iki? Ni réveil? Saa 8 z'amanywa zirageze? Zirageze. Twaje hano saa 4 z'amanywa. Awe. Tumaze amasaha angahe noze we wariye ariko? Ndahari zo karya umuriro wose, wambwiye ngo ahanga ngo habari. Kuki wariye wenyine ntunkangure? Karya umuriro nariye hehe? Noze nawe nibwo ukangwa? Nibwo nkangutse nyine, si réveil nkanguye se? Urashize noneho. Hi. Nose abaseriveri ba hano bagiye? Seriveri, seriveri, seriveri we! Oya, ihangane ariko, ihangane. Nihangane iki? Ihangane, uraje ujya. Wapi. Seriveri, seriveri, niko seriveri, niko seriveri, tumaze amasaha angaha 4 nta n'ikintu muri aduha na kimwe. Uzi ko twenda gupfira? Mwihangane, amatugu yanze gushya, twabuze. Aho nyumvira nuko nimba babuze mubazanye ibihari ko asicyayikariwe. Bana nkunganira, wazanye ibihari. Bazanye. Ikintu gihari pe, amatugu niyo twahereyeho duteka. Kuri kw'Imana. Ihangane ariko, ihangane. Ihangane se? Ihangane, ihangane ijya mu gifu. Ihangane rwose, ihangane. Nose serivi, hari kubura nk'umwanya ungana iki kugira ngo Sha, ngewe ntekereje ni nk'amasaha 2. Waze tukigendera. Ugihangane yewe, erega n'ubundi wakojeje akaboko mu ntuzi, amarira y'akaboko kose, ntabwo waba wategereje amasaha 4 ngo birakunanire nuko. Uzi ko ntari kureba no muri metero kubera Oya, reka tuba twitira sitori, tutongera no gusinzira. Waka twigendera. Oya, reka tuba twitira sitori. Sitori se zibi? Kamubwira inkuru y'ingurube n'urukwavu. Ibyo se birajya none buri kubivuga, amerwa akarushaho kuwunyica. Ese ubundi reka nkubwire ngo ibyibuze ibintu by'ibyatsi nibyo bitaragutera amenyo. Kamubwira inkuru y'urubingo n'urwiri. Kera rero habayeho urubingo n'urwiri. Ariko inzoka ziri kujaramba. Woyihangana. Iyo nkuru ariko y'urubingo n'urwiri, uri kumva hari idafite qualité. Sha, aya masaha 2 dore arashize. Reka dore byahiye, amasaha 2 batubwiye yashize. Reba yewe, nuko umva, amasaha 2 batubwiye yashize. Inoze inkuru y'urubingo n'urwiri ntabwo wayumvise? Iki? Amasaha 2 batubwiye yashize. Reka tumubwire atuzanire. Serive, amasaha ndabona yageze, tuzanire, tuzanire. Nuse serive, kusohotse imbokobo? Mwihangane, nacanye n'ibishurushuru byashize, amatugu yanze gushya pe. Yebawe! Ibintu byemba nakubwiye kuva kare, ugamuga ngo ni caka. Amasaha 6 yose! Umuntu nzira yerekeza none. Genda nige. Nyagura wowe kabyara. Haguruka. Uri muramvuna, uri muramvuna. Nakubwiye ariko. Amatugu araza, abaye amatugu, amatugu, amatugu. Urashize noneho.